See.
Thank you.
ikirere cy'uyu mukozi w'Imana tugifunguye neza cyo kwiza ino tanki ibiri itari myinshi noneho nyanezerewe nambaye kirato nze ngo n'urukweto sanga ari pasi nambaye pasi hoya narakundagiye nakangerera nagana kanyerera none ga nimba nyambuye rukweto abishwa bari hano nabakwe bihangane aha ni kwa Yesu harwo abantu babona hano hanze nyambura sinangiye ndi seleri ariko kubera impamvu yo guca bugufi bona sefiwe tuzamuni imana icubahiro haleluya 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 haleluya
wanasifiwe. Na je gitara munje cyari kitwandebye. Nari ndemerewe. Nari ndemerewe. Yo, yes sir. Afari ge bizabisa mu yaha. Tugiye utambira Imana. Natekereje ngo nabwiye Imana ngo icatumye zahano. Wanasifiwe. Ukore ushake ku buzima bwanje. Wanasifiwe. Tuzamuri Imana ikiboreme. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Yeah! Ah! Yeah! Ah! Yeah! Ah! Yeah! Ah! Yeah! Hallelujah. Name Yesu. Hallelujah. Twaza araba ngo kunezere guiteka nizo mbaraga zacu. Nizo mbaraga zacu. Takiri to kwiratisha. Shiramo papa tudatwara umwana umuvuga. Kandi mukwihanganire abasangwa. Ubereye amashimwe umwana. Ubereye amashimwe umwana. No kuvaho kaza he. Oni bakiteri ndari merize. Yes. Cyubahiro ariko Imana twamenye ni na famuzo hamye ku ngundi Imana yaje bazi Imana cyubahiro usarire iyo ntantekereza Imana kai tekereje mu byankore akaba ari bwo nezerwa cyane ndashimye imana ko namenye Yesu ndashimye imana ko aho twagenda nitandereranye ndashimye imana ko mpagaze hano muri Columbus dufite abavuga tumwe baba mama ni ikintu kuva muri Kenya
nzampora ngwanirira abakobwa n'abagore ko duhumeka uko muzamuhumeka mukagira twende dufite ibyo dufite twovuga ariko ijambo umugore yavuze nza nditana kurenza iyo umugabo yavuze kubera iyo nibutse aho imana yadukuye yadukuye ahantu ngo mwe mwagendaga gusari mukaja gusenga hera twebwe ngo turiyo turimo kwigerayo nkakubitana na nyene mangumi hano nibituza turi gutamira imana byanejeje byanejeje nimushake mubareke babwirize bunyine ko ndavuga ngo mubareke bahumeke mubaheze akanya karambuye abagabo twara abategereye igihe kirekire ariko ndashima imana ko tuje mu gitaramo kiriho flyer y'abagore aribo abavugabutumwa ubwo nicyo hariya mpagararanye namwe mu izina rya Yesu amen Wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye yoyoyo wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare Wagendanye natwe mu bihe byari bikomeye wazigamye intambwe zacu uzikomereza ku rutare wagendanye mu bihe byari bikomeye Zacu zikomereza Aye wagenda Urihe byari Wasiga Baba Wagendanye Wazika Uzi komereza Aye wagendanye Mubihe Jari Wazika Uzi komereza Baba we wagenda wagendanya kwe mubihe byari bikomeye waziga aye uzikomereza aye wagendanye mubihe byari bikomeye Wazigamye intambwe uzikomereza ku rutare Aye wagenda mubihe byari waziga baba Wasika.
Abarozi bava muri kampani bakaje mu kandi kazi kabo
jambo jya yangizembaraga bava muri kampani bakaja mu kazi kabo kuri twe tukora tukore n'Imana tugire iki umwete rero ndamweza mama umwanya ari byiza pasteli bivuga ntura pasteli bafite bafite ibintu umunsi umwe turagundu batumira mu gice basore muze mu bwiza abakobwa kibatuye mu mfite ibintu babwiye sigo rero tega ntungora nza kongeza icyo bitanu bamukanda ntago mantene ngira mwasha amaze gusaza tsigama yicara warasirimbiza ndikera nanjye sirimba kanda kanda
mwicare kubera ko akaryo kazagahora mwitama reka dushime imana mu isengesho rigufi twongere iminota itatu ngaho data ariko amerika ni igihumbi ayiwe niko patiri ya hakika wewe mana fadiri zitanifuata nokuri fata mikoronye tugiye kwatsa neza gucya bahizamu tugiye kwatsa kabisa imana irabitwemereye hakika kondagira ngo bamare gusengera umucuranzi gira tugende shopoko yabubwiye wacu tuzatumwibonesha andi ku bantu bashaka ko kubashaka kutubabwira ni ukuvuga ngo natwe tuzatuba ngo pima kwanza tuzanaye soko uzana mukunzi uzana kana bubangite wanasifiwe amen iri kumwe n'umuyobozi mu buzima ukabana n'umuyobozi ugushigikiye ntabwo gusugira ntabwo babugira haleluya bisho sinda musura ariko sinzakubanira nafi nagushize kuri podiumu twadusirimba gutya ndagucora ndagufotora muri hakiri mbona uri umwana mwiza Moses bolanangayo nino bukeye nabasije mususu bolanda biso wabo mudukurikire twebwe icyo twakora none nzakubanira neza kandi tuzamusura mu rwego rwo kiyumba mu karere ka Ohio kandi dutanga amafaranga vuba vuba byumuka ni sawa ko byose no twatangije igitaramo hano muri yinga mukoma mashuma hazahaboneka babiri tuzaduhimbaza ima twaratekereje tureba imigoroba yose yiyinga ahantu tuba tubitse dusanga nta kamaro gahari turavuga ngo reka bazaba bikenera bazabaza duhimbaza gusa umunsi umwe twarahudumiye hano mu gihumba aha turi kumwe n'abashitsi noneho uko muravuganye nama nanirwa kuvuga sinzi uko nzamera noneho ngo duhudumiye hano mu gihumba kuriya reka mbabaze imana imbwira mose ngo kubita inkoni muruzi yirambure yaramubwiye ngo pfuka musenge yaramubwiye ngo kora gahunda none muzamuzi cyokora nidutore kirato ngo se kurango bagitoye gute tugitoje amaboko mu izina ry'umwuka
bigakunda atukuzwe atukuzwe ko ndanga kwihanukira kuko tugifite amahinga menshi haki imbere iyi nga tutazatarama niriri ha Eliza kuko hari inama ikanisa hano rutura itegura igiterane kuri nje bishop ni uzobwiriza niwe muntu ushoboye kuruta abandi bose bose kandi ndamu bishop nzambangara ngo mubwire gute ari kuyo apana kujuana kwarabanye mu nzu mujyango bucya dufitanye amateka manini atukuze kandi naramubwiye ndamubwira ngo uzoza hano muri Ohio amen ntu zose ni mu mwuka numfatwa gusukama watura ikintu kizacamba ufashwe apana mu bitekerezo aho uja ku kazi ikura ntahuduma ibirimo habari mama wazo yo gupacinga ari kwiyo unezere uri mu gitara hiturema ibintu bizazama bikunda nuko hari kamera naringe kuba ubamye navyo noho ndabwira pasteri wacu ngode no nka mayinga tatu tugaye tubwiriza duha tuvuga ubuhamya inza mvuga ibyambayeho ibyo Yesu yankoreye dutahe undi afatira indi yinga nibitangaza hakika ya Mungu sawa deka turamye imana ngwino imbere yego ngwino imbere tugiye gusenga mu minota mike kugira ngo tubohore abantu bagende mbarahiye ukuru kw'imana yo mu ijuru iyi dutaramiye imana ntigira umwanya munini ibiri yagira tubanya mutaramo ari nabandi bashima ndaza kubatu ndibagende ekawenda twebwe tuvuge gira do kuremwa karenge tubaho umwanya abakunda gutarama bakomeze abataha batahe reka duhe imana yacu cyubahiro atukufu haleluya haleluya ndishimye rwose iki gitaramo cy'uyu munsi kirasa na ningicyo muri Afrika sinzi umubembe wavuze baririmbye aravuga ngo iyo baze bahaye baririmbye ngo yayumviye mu turambo iwabo wabembe nabo nanje iki gitaramo ko ndakibona ni nk'icyo muri Afurika Imana ibahe umugisha mwataramye neza kandi ko muratura neza ibyo muhaye mwatura bizaremeka kuko Imana iri kirumva ibi byose muhaye muvuga bizaremeka bizaba kuko ga igihe wenda niki ibyo Fred atangaje uko babwiye ngira ngo nyene yari kubivuga nawe ukabivuga nuko uko bavuze nibo banyira ibitaramo none baratubwiye ngo ni igitaramo ku cyumweru araritse na bishop tutari tuzi Imana iguhe umugisha asante rwose iyo ugeze ahantu ugasanga abantu bakuzi nabyo kandi n'ubundi buhamya bwiza bizaba binatuma n'umuntu amenyera kandi ukumva ugakomera iyo usanga hano nta muntu ukuzi ntiwari kubyina igisirimba nk'uko wabikibyina ariko wabitewe n'uko wabibona abantu muziranye naho ngwino ubasange ubasange hano zubarebera hano rero ndashimye twabanye n'abareya bamama kuva mu gatondo babyeyi beza Imana ibampere umugisha kandi utagabanije batubereye neza mu gitondo n'ubu nimugoroba njewe sinarinzi yuko nanabivuze kare sinarinzi yuko abamama batoya bangana gutya bahangara ubutumwa kandi bikumvikana ariko muri beza rwose nibikunda kuko muri hafi icyo gitaramo muze mukizamo Imana yabagiriye neza musigaye mutwara amamodoka mwari mwaragowe iriya ruguru ariko Imana yagize neza muze muyihimbaza muyikorera
nshimiye yuko mwataramye neza rero abaturutse Cincinnati abaturutse Dayton n'abantu bahano Columbus mwagize neza reka dukomere imana yacu amashyi kubwo kutabarambira reka nshimire mwene data hariya mwari mu mazuru mubanzi rero ba hano nanje ganaje aho batanze uko nta muntu habe numwe naje mpaye ndora tora kazanigira kuri bamwe ngababwira ngo nyabona mureke tuvukane nuko koga sinarimbaze ariko maze kubamenya kandi hano aba bana beza narabamenye ndabakunda pe ariko nageze hano nta muntu nzi uwo nabonye ni president hariya w'umuhana ndamumenya kuko twabanye bukavu ndavuga ngo uyu byibura ariko abandi bari abantu bashashe uyu niwe rero muturanye wanje wa bugufi haguruka amazuru bakubone nuko uyu mugabo twarabanye mu Rwanda dukorana twinjiriye mu nkambi rimwe yo mu Rwanda neza twese ikirago kimwe tuyibamo ari nshasha turuha tuyikuriramo nanje ganayishutse mwongira mutoya kuko twasaziye mu nkambi ariko twayinjiyemo tukira abasore natwe tukabona nyine ko turavuga bigakunda kandi ukabona bimeze neza turaruha neza turasa gusazira mu nkambi n'ibibazo dukorana n'uriya mugabo neza umurimo w'Imana Imana yadutije gukora umurimo wayo icyo gihe kandi tuwukora neza nta magawa twasize nyabiheke ni ukuri Imana ni umuhamya kuko twahakoze umurimo wo guhimbazwa n'uburacyahari n'uburakomeje rero mwene data ndagushimiye hano ni hiwacu rero wavuze ngo zasa muzaze rwose uri kumwe na amuhungu wawe pasiteri hano aza kuzana ubona umukazana n'abakazana bawe bicaye muze muzana mutarame n'abandi rero n'abandi ariko ndakwishimiye Imana ikumbere umugisha kandi ndabishimiye mwese Imana ibagirire neza kandi Imana ihabwe icyubahiro Olivier ngawe ntangira za haleluya gawe ufite ijwi numve yuko numara rero uko twebwe nje ngiye gutaha ariko mwumve yuko mbishimiye rwose amen kaftanga za haleluya zeri mari bwezo mushe kabisa kushara kutara makageza amasa umwe saga abari ku wabagiye Tara tara Iya rwagiye kuzitangaza amazi zivibi inyabihekeze gere hano ziwerekeze muwawe ahugiye no mubana no kazi zigutuze abantu nyine barashaje kubereka ariko ari umugabo w'umunyarwanda yaranejeje yaravuze ngo reka musege umugore ngo mwigeze hafi ngo gabanye imyaka ariko bibirira ngo iyi wakorera imana uzugira itoto tumubizise Kandi munyakire cyane. Yego. Abafite microphone banyakire cyane. Turacyari mu gitaramo? Turacyahari. Uyu mugabo tingamwegerejeje ndamuzi n'umukozi w'Imana. Azatinya niyo papa bivuze kuri. Ariko twakwishimiye cyane. Nawe mu bandi bazatumira mu kindi gitaramo kinini. Yego. Nawe azaza. Yego. N'umukozi w'Imana cyane. Twara. None ni umwarimu atwebwiriye ariko duhafiye. Duhese bari cyo. Bari abagabo bari imwaguruke dufatikanyiza narabishimiye uko aje kose abagabo b'Imana n'abagabo uriya nigeze kumusengera Arusha kamwe mubwiwe gusa na Bishop Basenga arambira kudusengera Arusha ndamusengera ku bizera siko bibyageze wa reka dutangiza hano za pasteli wabiduhaye ngaho neze mbari cyo twagiye Gutanga izindi zibiri
zitatu zo kugugeza mu wawe mu wawe ugira ikanisa imana gweze musha pasteur arakumenya nawe tuzogusura reka tutangaze zitatu zo kuwuherekeza pasteur yamage stange yamayitsikidari atoya imana shimwe atoya hallelujah tuzamuke tuzamuke kafata tiki hallelujah
Bye.
kubisimba vuba yego twatinye umwanya ari kumarurangura gende kandi urahari ni munini muzamure mazamure speaker ama speaker nayo yumvikana aya mari tu yombi muzamure agere ku bantu niko kwiza Zamu tote. Oh,
Thank you.
Turashimira Imana y'Umwami wacu Yesu Kristo ariyo nase iduhaye kuba imbere yayo iki gitaramo tubonye n'ikinyongera kubera ko service za mbere zari zatambutse ariko tubona ko atari ngombwa ko abantu boguma mu mazu gusa ngo turye imitsima turyame turavuga ngo reka kandi dusubire tugira iteraniro ry'abera biri yarambwiye ngo abantu bibagiye guterana bararimbutse kurya abantu bari mu materaniro abari intambwe imwe kugira ngo abantu bagende bibukanya kuko runo rugendo ni urugendo rwo kwibukanya hari abantu benshi basinziriye bahwereye ariko kandi iyo ugeze kuri mugenzi wawe yaguye umwuma nageze mbonira ruguru ufite nk'ihamba witwajije wewe umubwira ati hano ufite utuzi nitwajije hari n'agasima basingasingiye mu ishashe nitwikara hepfo mu ruzi twike hasi twicare ku ibuye dukarabe mu mazi nitumare dusangire kugira ngo iki izo ngo zari imbaraga zo gushaka uburyo umuntu ashobora kugenda urwo rugenzi akarurangiza urumva urugendo rwahamwise ni ukuvuga ngo rero uru rugendo nago twatoye tuvuga ngo haleluya kwanga tuvuga ngo haleluya birasaba kugira ngo kandi muri iri byara ririmbye aravuga ngo nimuze twicare hasi ngo tuje inama tuganire ku by'urugendo abarutangije abaruriho tuvuga ngo atukuse mu tugumino mu gitaramo narasanze sangiriye hanze hose muntu imyaka umuntu afite si mikeya habe nawe uyifite si mikeya ariko naragenze hano hanze gutya ndareba gusa amaktivite yose ahari kugira ngo ndebe ko senda ahari hoba hari ubundi buryohe buruse buno bwo mu ikanisa buruse kuba mu materaniro buruse kuba imbere y'imana narakabakabye njyewe ndahebura mfayo ndavuga ngo tugomba kwikomereza kuri yesu tuvuge ngo haleluya tuvuge ngo haleluya rero isosiso narimbabwiye ngo cyatumye kandi dusubira kandi kuvuga ngo tugire aya materaniro ari mugoroba